kuko nge nari nakomeje na shuhagujwe njya mwirembo nkaho narinza ho ngi tugiye mu hano turinjira urumva harimo ibintu byose habamo amabaga ntago nari kwitamenya ko tugiye kugura isakoshi yanjye arambwira ati reba agasakoshi umuhano uri bukunde nkakugurire mba ndagafashe bya ipapuro mbikuramo nari mfite agatelefone kanjye gatoya mu ntoki mpita nshyiramo ako gafone mpita ngira isakoshi ku rutugu narokwemera ko bapfunyikira na fone yanjye nini nayo byose mbabishyizemo kiraho turasohoka aranyitegereza urahinda nose ku isi ukagendana ndambwira ikintu gishyashya njyewe aranabizi wenda yivaga ko ari isakoshi ntayikunda cyane n'ubundi nzi ifite ko najya nzigendana ku bantu mukunda kwambara mini njyewe hari abantu bamujya munyiha ngo nambara ubusanzwe bikini bike iyo nambaye mini habagomba kuba harimo bene kano kantu kuko ntabwo wambona mu muhanda ndi kugenda manura ikanzu kandi nayambaye imbizi kizamuka yabe yinaga ikagera iriya ndayihorera kuko mba mbizi ko mo imbere nikwije ibi bintu mberetse rero si bigaragara kari kujyanwa n'umuyaga aka gasarubeti iyo ukambaye ntabwo bikujena ugiye gusoba do gafite inzira hano usoberamo gafite amarembo anaruguruye urumva kano kaboro icyiza cyako nyine ni hano hantu gafite amarembo iyo ugiye gusoba byoroshye ikindi cya kabiri gafata inda akanawigera akavuga ati ahubwo iyo haba harimo nk'ibiri nanjye mba ntwaye nk'uyu nguyu ubundi ukishyura maze ukavuga ati rero burya nta bya musaza wanjye byari wowe ahubwo nuko nashakaga uyu munsi kuguhereza gifite muri ubu buryo ariko ntiri buzikuze ubwenge uziko nitekereje wumva nzi ubwenge meze mute bakunzi banjye Imana yampaye nta gishoro nta kiguzi nta ego Imana nta na kimwe mumeze mute kanizere ko mumeze neza Imana ikomeje kubarinda Imana ikomeje kubamera ibiceri byinshi nsabira abantu barwaye abantu mufite ibintu byinshi bitaboroheye uyu munsi rero nifuje kubasangiza ibintu bimwe na bimwe nabonye bifite icyo bimaze mu minsi maze mbikoresha nahinduye amavuta nisigaga hari umuntu wigeze kumpamagara arambaza ngo ko yigeze kumva mvuga ngo nisiga Françoise ngo nyigura hehe kubera ko we ngo ahantu henshi yayiguraga yasangaga ari pirate njyewe rero ntabwo nubwo nisigaga Françoise igihe cyose nayisize kuva muri covid cyangwa mbere ya ni mbere yaho ariko mbere ya covid nibwo nayaguze mu Rwanda kuva nayisiga naguze mu Rwanda inshuro imwe ubundi iriya Françoise nisigaga yavaga mu Bubiligi mufite famiye nibo rero bamfashaga kugira ngo nyabone icyo gihe ndamubwira rero njyewe nyine mubwiza ukuri ukuntu bigenda hari ukuntu ubundi umuntu mubaza nk'ikintu yisiga cyangwa icyo kumva akurangiye nk'umuntu baziranye ubikora kugira ngo nyine amuteze imbere ariko mu by'ukuri wowe wakubeshye izo swingi njyewe ntabwo njya nzigira zo kubeshya abantu ngo kugira ngo ngire abandi ngire icyo marira ariko hari undi nabeshye kuko amavuta narabibonye ashobora kugusaza niyo mpamvu rero ntajya ngira icyo kintu cyo kubeshya ku mavuta noneho nkaba nari mfite n'ikibazo cyo gushishuka sinabibabwiye byo gushishuka intoki byari bikabije ahubwo nuko cyagiye wenda bitagaragaye neza ariko nari mfite nageze ahantu ndashishuka ukajya ugira ngo mfite isamba abakecuru zirimo hano mo imbere na hano gutya noneho wa muntu nababwiye twari inosa nkorera inzara nkajya mubaza ku inosa ubungubu si wowe utuma nshishuka kandi wapi ahubwo sinzi ukuntu byagenze kuri njyewe na Françoise nisigaga turangana turahagana biba ngombwa yuko icyo gihe namaze iminsi nakoresha inzara kugira ngo ndebe nimba ari kariya kamashini kabintera ariko nsanga ntabwo ari byo n'ubundi birakomeje mpinduye amavuta
ahubwo birashira nko ku munsi wa gatatu nabanje kuyahagarika ayo ngiye kuberekana arayabona noneho mbona byatangiye kugabanyuka ariko noneho nangiye kwisiga aya mavuta nangiye kuyisiga umva birashira birashira pe turaza gushyiraho ifoto igaragara neza kuko gutya mushaka kwa mutayabona neza yitwa Deepika Deepika rero sha na ubu none nabihamye nubwo ntaramara igihe kinini nyisiga kubera ko yamvuye yamvuye utuntu n'utundi ubwo ikibazo nari mfite cyo gushishuka nari nagitewe n'amavuta kiba kirarangiye hari isabune naberetse sindi kwibuka amazina yayo ariko ugiye mu biganiro byanjye by'inyuma nakoze ndi kubereka amavuta n'amasabune n'ibiki wayibona isabune iriho amasura menshi nk'atatu n'imbatarane iyo sabune rero narayibuze niba hari nk'umuntu nkurikira uyicuruza azambwire nyigure narayibuze kandi yaramfashaga kuko nyimara kubyara nari mfite ikintu cyitwa ibiheri mu maso nari mfite ibiheri n'ibindi by'ubusa nyoza iyo sabune birashira nyuma nyibuzeho gatoya noga indi bikora kimwe izo sabune ziri natirera nayo ngeraho ndayibura nyibuze nisubirira kuri tembo yanjye ndayoga ariko n'ubundi dore muraza kubibona neza twaragarutsemo dukeya noneho njya gushaka iyindi ubungubu ni iyi niyo ndimo koga nta gihe kinini kirashira ndimo kuyoga ariko nimbona iyi ngiyi nyimaze bidashize ubwo nyine ni uko nguko bizaba byanze gusa umuntu uzi iyo sabune ikiza amarerishi iriho amasura atatu nyine hariho umuntu w'inzo w'umuzungu hariho umuntu ubona ko ari imibiri yombi umuntu w'igikara umuntu ufite poya shokora ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu wumva iyo sabune ayizi azanyereke nimbona ariyo nzayigura kuko narayikunze pe iyi ngiyi nahita nyihagarika ariko iyi sabune mberetse ihumura neza nayo ni inyoga nkabona biciyemo tuvuyeho nzajya nzoga ari ebyiri ni uko uburyo uzajagarare ntukajye kumenyereza uruhu rwawe ikintu kimwe nabonye ari stress teye ubwoba urakibura ukumva urahangayitse ariko amavuta yo ni mama yake ikindi hari abantu bakunda kwambara mu bukwe nyine bakunda kujya mu bukwe cyane bakaba bambariye abantu cyangwa bakanabujyamo bambaye imikenyero yo kubatambariye abantu hari akantu nifuje kubereka umuntu yambariraho ku mikenyero atiriwe agondekamo ibintu byinshi ukaba wanava no mu rugo ukambaye nyine hari ukuntu ubundi mu bukwe iyo mugiyeyo utwara nk'ibintu byinshi ugasanga ubiburiyeyo nturibone ukuntu utwara isakoshi nini ngo ujye gushyiramo ibintu byawe byose ugasanga n'ubundi ahantu ugiye kubishyira hari abantu benshi hari abantu baba bafite akaboko kabasumba bakiba rero aka gasarubeti ngiye kubereka ni ingenzi cyane ndahita mbabwira undi mumaro wako rero ku mugatima gusa si bigaragara kari kujyanwa n'umuyaga aka gasarubeti iyo ukambaye ntago bikujena ugiye gusoba do gafite inzira hano usoberamo gafite amarembo anaruguruye urumva kano kaboro icyiza cyako nyine ni hano hantu gafite amarembo iyo ugiye gusoba byoroshye ikindi cya kabiri gafata inda iyo ukambaye inda yawe nyine ahantu hose ufite njye mfite umubiri woroshye cyane hari imyenda nambara bikaba ngombwa ko ngashyiramo n'ubwo mwenda waba ari mini kugira ngo ntagende amera gutya hari igihe mba nambaye umwenda woroshye cyane kirisiti nta rufunguzo ufite urumva gafata nyine umubiri neza ubwo urumva ku nda kaba kafashe neza no ku mabere hari ukuntu ukazamura kakagerayo waba wambaye nk'isutiye hari isutiye zigira gutya amabere agashinga dede rero iyo ukambaye kakagezaho ahita asubira inyuma ukabona ni byiza aka ka
aka gasarubeti ni gift za Latifa ni gift za Latifa yamaye abantu muri budukunde cyangwa mukumbara nyine mudushaka muzanyandikire nabarangira ukuntu mwatubona ni twiza cyane nge ni cago hari utwo nabonye muri magazine aho turahaba ako ngiyewe aka ni cago andufiteho ari nka dutatu niba atari tune nzabereka kamwe nkambaye ninangira gukora sport mu minsi iri imbere hari ako umuntu ari ako nambara imbere nkagakurura kakaba nkagen nkafunga ubundi nkakubitaho jump nkajya muri sport nako gafite amarembo nzabereka tuvuye kuri aka ngaka rero hari akandi akandi ni kano nagakola ariko urabona ko nako gafata inda ku bantu mukunda kwambara mini njyewe hari abantu mujya munyiha ngo nambara ubusanga ibiki n'ibiki iyo nambaye mini habagomba kuba harimo bene kano kantu kuko ntabwo wambona mu muhanda ndi kugenda manura ikanzu kandi nayambaye mbizi ko izamuka yabe yinaga ikagera iriya ndayihorera kuko mba mbizi ko imbere nikwije ibi bintu mberetse rero ni iby'ingenzi cyane ku muntu wambara ibintu bigufiya ku muntu wambara imyenda miremire ku muntu ukunze kwambara sheria ku bantu bambara madira nyine hari abantu bambara imyenda minini ariko mo imbere akeneye gushyiramo ikindi kintu kimuhaye amahoro kandi kifashe nyine nk'inda cyangwa umubiri we akaba yegeranye ubona ameze neza nicyo aka gasarubeti kamaze cyane cyane akagakora ushobora kuba wambara nyine amashati nkanjye ahangaha ishati nge nyambara mikanzu nkahita nkubitamo kano urumva gafata inda ariko nkaba nzi ko ninda mukana nicaye ukuntu ntari bwambara ubusa muye n'umuyaga bikazamuka ntari bwambara ubusa nibyo ngibyo ikindi ni kano gasakoshi aka gasakoshi rero mumbwire niba mubona ari keza gafite inkuru gafite inkuru itari ndende cyane aka gasakoshi rero ni gift ya mutabazi ama gift kenshi gashoboka iyo imana yamushoboje ama gift ariko ni ubwa mbere mberetse gifuti yamaye kandi atari yo ya mbere hari umunsi nzabereka gifuti mutabazi yamaye bwa mbere mu buzima bwe bwa mbere kandi ndashaka kuzananuka ku buryo uwo mwenda wongera ukanywera nuramukunywiriye nzahita ndekera aho ngaho kuko uwo mwenda ndawukunda nshaka kuzongera kuwambara nzawubereka niyo gifuti ye yamaye bwa mbere iyi gifuti rero ntabwo namenya ngo ni iya kangahe amaye kuko akunda kuma gifuti cyane ariko impamvu nifuje kuyibereka nkanabateraho agasitori gato y'ukuntu byagenze hari igihe tuba twumva guha umuntu gifuti ari impaka nge ndimugurira ikintu urugero kiri hejuru y'ibihumbi 50 ngishyire muri ambaraje cyangwa nge ndibagire gutya ugashyiraho ibintu byinshi cyane kugira ngo ikunde yitwe gifuti ariko hari uburyo ushobora guherezamo umuntu gifuti aribwo nanjye nayibonyemo butasabye ko ujya gukora ibintu bya hatari kandi umuntu yihaye bikamunezeza kurenza uko we wibwiraga ni byiza gutanga gift ariko bikaba byiza kurushaho uburyo uziherezamo umuntu wawe iyo bugenda butandukanye urugero reka mere mu buryo njyewe bampaye ino sakoshi ariko ndababwira n'ibindi twagiye ubundi njyewe akenshi njya guhahira kwa nyiranuma hari ahantu njya mahira iki impamvu njya guhahira kwa nyiranuma kandi ntatuye i Nyamirambo hariya nuko bo bahorana ibintu bishyashya bagira abakiriya ibintu byabo biraza bigashira bakongera bakazana ibindi apa no kujya guhahira ahantu usanga imboga bazimaranye igihe nabo ubwabo batazi rero hari ku wa gatandatu cyangwa ku cyumweru twari dufite gahunda yo kujya gusura biju njyewe na mutabazi ariko tuva mu rugo mbere y'igihe twagomba kugerera kwa biju kugira ngo mbanze mahe imboga icyo gihe nari ngiye guhaha imboga z'abana kuko nizo zari zashize noneho kugira ngo tugende
tuze gutaha numva muri ngewe nta kinyirukansa mvuga ngo twihute ngende nge guhaha nanone ninjoro oya turagenda duhaga duca nyine hara kwa nyana mabisanzwe ndagenda ndahaha ariko mu kuhatambuka hari hafi urabona mu cyapa cyo kwa nyiranuma opposite yaho hari ahantu bacuruza amasakoshi numvishe ngo ni ku mugabo witwa Kazungu nyine ngewe najyaga mabona nkabona hanze hari amavarize hari ibikapu hari amasakoshi nyine nkabona ari ibintu bisanzwe kumwe nyine ubuvuga harantu hari iduka nkuko nyine waca hari ukavuga ati hari nyine utabifashe mu mwanya cyane twe turakata twinjiramo hano abantu benshi murahazi hari abahahira tugenda turahaha tumaze guhaha dukatira hafi aho ngaho n'ubundi tugaruka imbere tujya dusubira inyuma kuri 40 tujya kwafata ikawa turongera turamanuka noneho mu kumanuka gye nari nzi ko tugiye gukomeza tukigendera tukajya kureba bijo naho mu kwa gusubirayo n'ubundi yagiraga kubera ko hari ari sense nike ntabwo ari gusubira ngo tujye tuhagera neza dusubira yashaka parking araparika arambwira ati tujyane hariya aho rero aho hantu yambwiye ngo hari iryo duka nyine ricuruza kwa Kazungu hari ahantu bakora ibintu by'irembo hari n'ahandi bacuruza imyenda hari n'ahantu abasenegali badodera ngiye ngira ngo tugiyemo aho hantu mu irembo impamvu nagira ngo rero tujya aho hantu mu irembo nuko hari ibintu n'ubundi twagombaga kuba twakora ku irembo ntago twavuyemo mvuga ngo tugiye ngo muri iryo duka kuko amaduka yari ahari n'ay'abadamu ntago numvaga ko ariho tugiye ntago byari biri mu twanjye kuko n'ibintu by'isakoshi ngira ngo ntago ndi umuntu ukunda kugendera amasakoshi ariko kuva Mutabazi yanguriye isakoshi ubu ngiye kuzaba mama agasakoshi ngiye kuzajya ngura amasakoshi nyagendane atari manini kuba manini sinayashobora nk'aka ngaka gukubita ku rutugu nkuba naka ariho nta kibazo turagenda nyine turakomeza iryo duka niryo ribanzaga kurikira ahantu bakora ibintu by'irembo aramwe ngo tugiyemo hano kuko njye nari nakomeje nashyuhagujwe njya mu irembo nk'aho narinze aho ngiye tugiyemo hano turinjira urumva harimo ibintu byose habamo amabaga ntabwo nari kuhita amenya ko tugiye kugura isakoshi yanjye arambwira ati reba agasakoshi umuhano uri bukunde nkakugurire no ndavuga ndeba agasakoshi umuhano nyine numvaga nari mbizi ko afite amafaranga kukagura nta kibazo ariko nawe zisabitekereje gutegwa nkarebe ngo yinguka rebo cyangwa nakushaka twigendere ndabwiye enda gashaka mba ngiye mu dusakoshi tumbana twinshi ambwira kamwe hitamo kamwe nakumubwiye byinshi ndareba mana yanjye ndareba isakoshi nazo zirandeba turarebana nkabona isakoshi ndi gukunda ni nk'eshatu muri izi eshatu mbuze iyo nsimbuze iyindi aje ndavuga ko nkunda umukara kandi ikindi umukara ugenda ku bintu byinshi ndavuga ko kanze mfate kano ku mukara ndagafata noneho gafite ukuntu nuko nyine mwege mutagakoraho kwa ko muri kurebera kuri kamera ariko nyine uragakoraho kumva gafite ukuntu kameze neza karanoze nagakozeho ntekereza n'ukuntu nawe yanekereje numva ibyo bintu byose birajyanye nyine numva ni ibintu birimo urukundo rwinshi cyane mfata kano gasakoshi mbwira uwo mugabo makano bavugana amafaranga aramwishyura noneho agasakoshi nyuma kugafata burabizimo imbere hari ukuntu bashyiramo ibipapuro kugira nyine kabe ari kanini ubona kagaragara neza mba ndagafashe bya bipapuro mbikuramo nari mfite agatelefone kanjye gatoya mu ntoki mpita nshyiramo ako gafone mpita ngira isakoshi ku rutugu ntaro kwemera ko bapfunyikira na fone yanjye nini nayo byose mbabishyizemo kiraho turasohoka aranyitegereza urahinda rwose ku isi ukagenda ndambwira ikintu gishyashya ngewe aranabizi wenda yumvaga ko ari isakoshi ntayikunda cyane n'ubundi nzi ifite ko najya nzigendana yumvaga ko wenda bari bugashyira nko muri ambaraje nkagenda ngashyira wenda mu modoka twajya muri gahunda twari tugiyemo ariko wapi nahise nshyiramo kandi twari duhagaze nka imodoka iri nk'ahariya iduka riri hano umva yo nakambaye ndagenda ngewe ku kintu gishyashya ntago wakereka cyakora wenda ari caguwa ari umwenda byansaba ko mbanza kuwufura ariko mu gihe atari gishyashya icyo kintu nako mu gihe atari caguwa
ntago wambwira ukuntu ntacyambara njyewe nubwo yaba ari inkweto nkava iwacu hari izo nambaye nkagenda nkagira izo ngura ngomba kuzambara ni gute se ndara ntambaye ikintu cyanjye gishyashya ubwo se mise ndwara umise ndwara urwara ejo nkaba nta menemere kwambara inkweto ifunze nayiguze ngomba kuyambara ikintu gishyashya kuri njyewe ni uko ngomba kuhita nyambara ese fata agasakoshi turagenda aho kugatereka inyuma ngo nkikure wapi nagashyize ahangaha ku matako yanjye ngenda ngafite nkanjye ngenda ngakuraho gutyo nisetsa setsa pe numva nishimye ubwo ni uburyo si wumva uburyo bamayemo gift kandi byaranejeje bitarenze bijya gushyiraho ibintu bya danje ko bagiye ngo bagarutse muri isakoshi rero harimo amafaranga 500 n'aka kantu harimo irangamuntu yanjye amakarita yo kwa muganga mfite n'amafaranga yo mu Bushinwa iri faranga rimwe iri faranga ntibamenya warimaye ambwira ngo nzatunga amafaranga menshi nta kintu kibereyemo ni rurakenye murumva bamaye gift gutyo ndishima byatari ubu nanjye ngomba gukoresha uko nshoboye nkatanga gift ariko njyewe ngomba kuzakoresha uko nshoboye izo gift nkazitanga kuko ziturimo ni uko Mutabazi yavutsemo ngomba kuzakora uko nshoboye nibinkundira akaba afite umwanya nkabona ukuntu muha gift imwe imwe buri munsi nzajya nshyiraho kamera muhe gift mubwire amagambo namugeneye kuri uwo munsi na gift namugeneye ngomba kumuha gift 6 yavuze tariki 16 z'ukwa mbere nge nawe dukora ubukwe tariki 26 z'ukwa karindwi urumva ukuntu 3 ari iyacu noneho kandi twabyaye n'abana 3 si mubizi rero 3 ikindi tariki 16 nge nawe hari ahantu twagiye mu kazi tuzisinyiraho udukontara tumeze neza rero murumva ni itariki nziza kuri twebwe 3 3 3 iteka 3 rero ngomba nanjye kuzamuha gift 6 nibinkundira nzakora imwe mubwire amagambo namugeneye gutyo nawe mbibabwire ariko nibidakunda kubera akazi ke nzabikorera icyarimwe muhe izo gift ngira utuntu twiza mwifuriza nk'umugabo mwiza kandi ubimerita urikumva gift yanjye rero nubwo ni gutyo bayimaye twajyanye mu iduka arambwira mitemo isakoshi imwe mamya ko niyo nza guhitamo ebyiri yari buzishyure ariko we nicyo yari yagennye ni nako yabishakaga kandi numvishije ari byiza nyihitamo isakoshi mureba ubu ngubu ejo dushaka gukubitana nyifite ejo ndi nkongera tugakubitana nyifite ubwo numba uzamenye ko ntarataha narahindura nuko rero hari ushobora kuba washaka gift ukayifunga mu mambaraje nk'ibisanzwe ukayihereza umuntu ariko ku muntu mubana biroroha kumuhereza gift mu buryo bwinshi kandi bwiza budasabye kujya gukora ibyo bintu byose nkubaka kanya nshobora kuba nzi neza ko mutabaza mu gitondo mbere y'uko ajya ku kazi yego asohoka mu cyumba ariko mbere y'uko agenda hanze akabanza agaca mu cyumba cy'abana sibyo ubwo iyo nzira iva mu cyumba cyanjye kugera mu cyumba cy'abana maho hagati nshobora kuhashyira gift nkayihashyira nijoro yabaye wenda yageze mu cyumba mbere yanjye njye nkaza kuyihashyira nijoro oya nibyo ashobora kuba yageze mu cyumba mbere yanjye njye nkaza kuyishyira nk'aho ngaho ariko sindi kuvuga ko ari byo ngiye gukora yabyuka akahita yibona kandi akabibona ko ari we nyine kuko urugero nimba ushyize gift hano y'iyi sakoshi sibyo nkashyiraho akantu nkandikaho amagambo tayari ni urugo n'urwo ashobora kubona ikintu akavuga ibi ndabishyize hano bigatuma agira amatsiko yo kureba undi agahita asanga nibyo muri ibyo bintu bitaba ari byiza simbigishaka no ku bwenge muzagakore ushobora urugero ku bafite imodoka
umugabo wawe ashobora gutaha ukaba ubizi neza ko wenda mukanya urugero ataha saa kumi n'imwe kandi urabizi ko saa kumi n'ebyiri cyangwa saa moya hari ukuntu muri busohoke ukaza kwinyabyaha ukagenda ugafungura mu mwanya w'aho yicara ukahashyira ikintu runaka wamuteganyirije yaza akakibona akishima sibyo ushobora urugero hari nk'ukuntu ushobora no kubwira umuntu ati nk'umugabo wawe ukamubwira ati rero nshaka kugurira musaza wanjye umwenda umeze gutya na gutya kandi urabizi ntabwo ari hafi ndashaka wipime kugira ngo numugeraho ntuzabe mutoya sibyo nyine umfashe guhitamo ngiye dore sinzi no guhitamo imyenda y'abahungu n'ibiki mukagenda ukamureka akaba ari we ugira nyine amahitamo ukavuga ati uyu nguyu ni mwiza ugize gutya na gutya nyine we akawukunda akanawigera akavuga ati ahubwo iyo haba harimo nk'ibiri nanjye mba ntwaye nk'uyu nguyu ubundi ukishyura maze ukavuga ati rero burya nta bya musaza wanjye byari wowe ahubwo nuko nashakaga uyu munsi kuguhereza gifite muri ubu buryo ariko nirwo uzi ko uzi ubwenge uzi ko nitekereje nkumva nzi ubwenge ubwo si mabwiye uburyo bugera muri bune nimba atari butanu nanjye dore ko ziba zashyushye hari uburyo bwinshi ushobora no kuba udafite ubushobozi bwo kujyana umuntu mu iduka ngo ujye kumugurira gifuti pe birashoboka ariko ushobora kuba mu rugo ushoboye kumukorera amandazi ubu hari igihe ushobora kuba ushoboye kumukorera supadipu sibyo hari igihe ushobora kuba ufite ubushobozi bwo kumujyana hariya kuri 40 ukamugurira za sipesiyali z'igihumbi ibyo bintu ngiye wumfashe ukanjyanayo mva ndazikunda ziriya sipesiyali nubwo hari igihe nzirya zikanera mu nda ariko ndazikunda nubwo yanera mu nda uyu munsi n'ejo nasubirayo ndazikunda ntabwo wambwira ngo kanye gutekere ngo mu rugo ngo wawe jya ndazikunda pe ziriya sipesiyali sinzi ndazikunda byataye rimwe nzajyayo nzajyana kamera mbereke ukuntu ubundi biba byifashe mfite umuntu umwe ubu munsi nagiyeyo ngasanga yakuyemo ijire ya emutiyeni nigeze kubivuga ningerayo ngasanga yayikuyemo nshobora kuzamwibagirwa ariko ubundi uwo mutipe iyo tuhageze arabizi aba agomba guhita atuzanira agasipesiyali hari n'igihe umuntu yiyongoza akakikubitaho ka mukaru haba harimo isukari nyinshi ese isukari muyikura he haba harimo igisoryo ubundi ubu ngubu ndacyari kuvuga kandebe ikintu ntavuzeho neza ku mavuta n'ubundi yavuye mu bubirigi mwarakoze imana ibamere umugisha mukuru wanjye na bofure wanjye imana ibamere imigisha myinshi cyane mutuma nsa neza mutuma nisiga ibintu mbizi neza ko bimeze neza ntagiye kujya kubigura ahantu ku mafaranga yanjye menshi ngo banamende nyine kandi ari ibya feke ariko byibura mbyize ko ari ibya orijinali ikindi ni naberetse ndumva nta kintu nsigaje inyuma ntabwo iki kiganiro cyagombaga kuba kirekire simbizi nimba kitabaye kirekire kiba kirarangiranye ibintu mbabwiye ni iby'ubwenge nongere mbibutse iyi sabune ni inkorera kabisa nkabona dushize nk'uko ya yindi yari yabinkoreye nzababwira niba hari umuntu nawe ufite amareji isabune nizeye ni iyo ngiyo ya mbere yabanje kunkorera ariko ningi mfite icyizere nanashimira rwose umuntu ujya umfasha guhitamo isabune kubera ko nanjye hari igihe binyobera so mwakoze rero kunkurikira ikindi ndashimira abantu munyandikira mukambwira ngo wazadukoreye kino kintu nubona umwanya wazakoze gutya na gutya wa gutya ndende abashimira muri abantu beza cyane imana rero ibandindire imana ihaze ibyifuzo byanyu imana yorohereza umuntu wese uri mu bibazo turi ku isi iriho ibibazo bigiye bitandukanye hari igihe ikibazo cyawe ngiye nshobora kucyumva ngo ni akantu kari toto hari igihe nshobora kubona ikibazo cyangwa atari nibagirwa ngiye n'icyo nari mfite bitewe n'ukuntu icyari kiremereye ariko twese imana itworohereze mu bihe turi gucamo nanjye ndimo kubera ko ntago navuga ngo ibintu byose ngo bimeze neza ijana ku ijana nk'uko mbishaka hari igihe ushobora gusanga aka kanya mvuze ni uwamereza miliyoni ngo nkwereke ukuntu nica abazimu ahubwo ugasanga ntibikunze rero imana itworohereze
Imana iduhe byose twifuza Imana iduhe ubuzima iturinde inabi y'ibiremwa byayo nakoze kunkurikira ndabakunda cyane.